mu kuzanga rero barambwiye ati nutazifata turakwica ndavuga nawe kugira ngo mfate izo mbaraga mu nyice ntakundi nibwo rero wa mudayimoni w'umukobwa yankurikiye nyuma yo kubona umuyaga wa serwakira ankurikira ari kumwe n'inzoka barambwira tugomba kuzifata wabyanga wabyemera ndavuga ni nago nzifata barambwira ati turakwica ndavuga ni ndahitamo gupfa aho kugira ngo nzifate ariko nkaba narigeze kumva mu buhamya bw'umuntu bitarise avuga ngo yuvuze Yesu ikuzimu barakangara ngo yuvuze Yesu abadayimoni barahunga ndavuga ni uwavuga Yesu numvisha arisa avuga nzabuvuga isi yose nzayizenguruka nyine nzaba umuntu ngayibaze nago nabwi kuno y'iminota yageze ibaze umuntu y'iminota itekereza ngo ngimutware n'umuntu uzamugara utari mwiza cyane ku buryo nyine ajyamo namangayitse ngo baramuntwara Shuti zacu shuti zihumure kandi mwese aho mudukurikiye muri Imana ibaho umugisha ndabasuhuje kuri aya manywa twe turi kugicamunsi reka tugire igicamunsi cyiza namwe abadukurikiye muri mu bihugu by'amahanga mushobora kuba muri mu gitondo cyangwa mu masaha y'umugoroba reka mvuge n'Imana ibagirie neza kubwo namwe mwemeye kubana natwe hanyuma ndashimira abanye natwe mu bihe bitandukanye bagiye bakora basura ihumure mu TV hanyuma bagakora subscribe Imana ibaho umugisha mwarakoze cyane naho turayikora rero ugikore kugira ngo dusangire byinshi by'umugisha Imana idutegurira kenshi nge ndi kuzo Emmy hanyuma kandi ndi kumwe n'umukozi w'Imana ubona muri kamera araza kutubwira niba ari umusore cyangwa ari umupapa byose ari buze kubitubwira kuko twamaze kumwakira hano hanyuma dusangize ku rugendo rwe rw'ubuzima nuko yaje gukizwa ko bigaragara ko yakiriye agakiza yakishijwe so ari buze kubituganiza nabyo ariko mbere ko mwakira n'ukuri ndabashimiye pe urebe iki kiganiro ndagushimiye hanyuma niba unkunda ukabukunda ibyo tubwagezaho reka ngusabe inkunga ikomeye ushaka undi umwe cyangwa babiri usangize iki kiganiro ukoreshe ya kuko nabakibonye Imana iguhe umugisha reka twakire mwene data Yesu ashimwe cyane nge nabibwiye wowe tuguhaye agatuti witwa nde amazina yanjye nitwa Ndayisenga Shafi Shafi yes wow urakijijwe ndakijijwe ndu mugabo ndubatse mfite umugore n'umwana umwe wow aho mba mu rugo aho nubatse mageragire mudugudu wa Nyarufunzo nshimi imana rero kuba ndi muri kuri kamera imana ibaho umugisha ihumure nifurije ihumure ku bantu badukurikiye mwese mbifurije kugira ngo mugire ihumure mu mitima yanyu imana ibaho umugisha ndaza kugira ikibazo wenda mbere yuko tuganiriza Shafi ni izina ry'abasilamu uri umusilamu? Ntabwo ndi umusilamu ariko nigeze kuba nawe umusilamu ariko uwiteka ngirira impuhwe imana itarobanura ku butoni imana kandi dukunda yabanje kudukunda turi abanyabyaha ishima gutanga umwana wayo nanjye ishima ko nizere uwo mwana wayo kugira ngo mbone agakiza wamwizeye ute kugira ngo mwizere ukuntu nizeye Kristo Bibiliya iratubwira ngo icyakora bamwemeye bakamwizera yabaye ubushobozi bwo kubabana b'Imana kwemera Yesu ni ikintu kimwe ikongera ikatubwira ngo umuntu niyatura ko Yesu Kristo ari umwana w'Imana yarangiza akizeza umutima we ngo umuntu azakizwa naramwemeye Kristo nemera ko ari umwana w'Imana ari Imana yigize umuntu nemera ko yapfuye agapfa ku munsi wa gatatu akazuka ibyo ngibyo maze kubyemera ndangije ndabyizera kwizera ndamutse nganire ku kwizera bwo ni ikindi kintu kirekire kinini cyane ariko mvuzeho muri make kwizera mu Heburayi haratubwira ngo ni ukumenya ibyiringirwa udashidikanya ko bitazabura kubaho ngo kandi niko kutuhamiriza yuko ibyo tutabona ibyo tutareba ari iby'ukuri kwizera rero iyo bavuze ngo umuntu arizera ntago ari ukuvuga ngo wizeze umutwe cyangwa se kuvuga ngo ndizeye ngo bivuze kwita wizera ari ibyo ngibyo abantu bose baba bizera kuko umuntu wese avuga ko akunda Imana ariko kwizera ni ukumenya n'ukuwe ni ukumenya ko ubuzima bwawe ukabuhuza n'ubuzima bwa Kristo ugafata ibyanditswe ukabivana mu nyuguti ukabishyira mu buzima bwawe iyo ufashe ibyanditswe ukabihuza n'ubuzima bwawe niko kwizera
niko kwizera Bibiliya ibivuga, niko kuba umwana w'Imana. Amaraso yawe aragenda kivanga na bya byanditswe, byivanga gute? Kamere ubundi ni ibitekerezo. Kamere ni ibitekerezo byaje mu muntu munsi Adamu akora icyaha. Bimaze kuza mu muntu munsi Adamu akora icyaha, hinjiye ikintu kitari cyiza, ari cyo kamere, ari cyo cyaha, ari cyo rupfu rwo kurimbuka, kuko Imana yaramubwiye ngo nuramukuriya no kuri cya giti no gupfa uzapfa. Kubera ko rero kamere ari ibitekerezo, niyo wakiriye ibitekerezo byiza ari byo byanditswe ari ijambo ry'Imana, ukarivana mu mpapuro, ukarivana mu nyuguti, ukarihuza na bya bitekerezo byawe n'icyaha, by'ubwabyo byifitemo imbaraga imbaraga zo guhindura bya bindi bya kamere wa mwijima wazanywe na Adamu wa mbere, bigatuma bya bitekerezo by'umwijima bigenda bikavaho, ukahita uhinduka icyaremwe gishya. Haleluya. Ugahita uhinduka icyaremwe gishya, Kristo ugahita ujya mu mubare w'abantu bafite kwizera. Icyo ni cyo gihe bavuga yuko kwizera ni ukumenya ibyiringirwa udashidikanya ko bitazabura kubaho. Uko kumenya ni uko nguko wakira ijambo ry'Imana nk'ubuzima bwawe. Bibiliya itubwira ngo iki? Bibiliya itubwira umubibyi wabibye imbuto ngo zimwe zigwa ku ikara ngo zirangije ziruma ntizamera. Iyo bavuze nk'imbuto zaguye ku ikara, baba bashatse gusobanura ngo iki? Baba bashatse kuvuga yuko ni ba bantu bafite imitima yumva ijambo ry'Imana ntirisobanukirwe, bigatuma kubera ko batasobanukiwe ijambo ry'Imana, bigatuma ijambo ry'Imana ritagira ububasha kuri bo ngo ribahindure. Ugasanga umuntu amara igihe ajya amateraniro, ugasanga umuntu amara igihe asenga, ugasanga umuntu amara igihe abwiriza ari umukozi w'Imana, ariko guhinduka byaramunaniye. Haba hari abahe ikibazo yuko ijambo ry'Imana ryaraje rimera nk'urutare, ryikubita ku rutare, imbuto yikubita ku rutare bituma itamera. Ariko iyo Bibiliya itubwira yuko hari n'izindi mbuto zaguye ku butaka bwiza, ari wo mutima mwiza wumva ijambo ukaryakira unezerewe, warangiza ukarisobanukirwa, ugahita ujya gushyira mu bikorwa icyo rya jambo rivuze. Iyo uvuga wumva ufite amagambo akomeye, muvuga butumwa. Hanyuma nagira ngo dusa n'abasubiye inyuma gato, udusangize ku buhamya agace gato kuri we. Mbere y'uko ukizwa, n'icyatumye ukizwa, na nyuma y'uko umaje gukizwa, noneho utubwire n'uko wabaye umugabo, ko bigaragara ko ukiri muto. Kuba iki wafashe umwanzuro wo kuba umugabo? Reka dusubire inyuma hariya, dusa n'abahera hariya. Mbere y'uko ukizwa, uvuka he, wakuriye he, hanyuma byaje kugenda gute no kwisanga mu gakiza? Kandi warawe musilamu. Murakoze cyane. Reka mbanze nsenga Imana. Imana ikomeye, uri Imana ishobora byose, uruwera wa Isirayeli, umunyembaraga wa Yakobo, utandukanye na Bayali, utandukanye na Shera. Uyu mwanya mwiza tubonye wo kuboneka imbere yawe Mwami, ni agahe keza ko kugira ngo tuvuge inkuru nziza, tuvuge uburyo wadukunze, tuvuge imirimo yawe wagiye udukorera Mwami. Nyemera rero muri kano kanya uhabwe icyubahiro mu byo tuvuga, akanwa kanjye kaguhimbaze, kagushime, kakuramye, kagerageze kuvuga ukuri, kuko Bibiliya itubwira yuko uwahawe kubwiriza yahawe igice, n'uwahawe guhanura yahawe igice, n'uwahawe kuririmba yahawe igice. Kuko ngubwo igishyitse kizaboneka, nibwo ikidashyitse kizakurwaho. Nsabye kugira ngo bane nanjye rero amajwi yose atavuga Imana ndacikesheje ijwi ry'Uwiteka, ijwi ry'Umwuka Wera aba ari ryo riganza. Urakoze kubane natwe kandi kugiye kubikora mu izina rya Yesu. Amina. Ntangiye ubuhamya bwanjye uko nakijijwe, nari umusilamu. Nk'uko mwabyumvise nitwa Shafi, Ndayisenga Shafi. Nari umusilamu, nsengera mu dini ya Isilamu, nasengaga gatanu ku munsi. Muri rusange nitwaraga neza nk'abasilamu, n'umuryango wanjye ni abasilamu, na n'ubu baracyari abasilamu. Ariko igihe kimwe Yesu aza kungirira ubuntu, Bibiliya itubwira ngo yatumenye tutaramumenya, yatwejeje tutaravuka, adushyiraho kuba abahanuzi bahanurira amahanga. Niko Imana yabwiye Yeremiya. Ntabwo ari Yeremiya gusa rero Imana yamenye, natwe yaratumenye. Ubu niba uzakizwa Imana irabizi, niba utazanakizwa ukigira inuza ukanga gukizwa ukigira intakoreka, nabwo Imana irabizi. Shima Imana rero ko yamuye agakiza kayo ku buntu, irantoranya byaciye mu kugira ngo narose inzozi, mu kurota inzozi, izo nzozi nakinaga ku ngufu imikino njyarugamba yo kurwana, nyuma mu gukina iyo mikino nibwo naje kujya mu iyerekwa cyangwa se mu nzozi, njya mu marushanwa yo kurwana. Muri ayo marushanwa nagiyemo yo kurwana muri competition, naragenda tsindwa ndakubitwa.
ndakubitwa barankubita none nta mfite marira mfite agahinda ndibaza kubera iki nkubiswe kubera iki neshejwe kubera iki mpuye n'ibi bibazo ubu se koko kubera iki natsinze ni iki kibazo nagize mu gihe nyibaza ibyo ngibyo mbita mbona umuyaga waserwakira imbere yanjye wizunguza cyane uwo muyaga uri kwizunguza avamo ijwi rirambwira ngo urashaka imbaraga zidasanzwe kugira ngo ubutaha muri kompetisiyo ya kungufu uzajye utsinda ndangije ndibaza izo mbaraga ni bwoko ki iryo jwi rirambwira ngo ni imbaraga z'amahembe nange numva izo mbaraga n'izimyuka mibi niza sitani sinazemera numva nani izo nshaka nari nzi ko nyina kungufu n'ubundi izo mbaraga zirimo kuko zirahari muri Shaolin Temple kungufu ubundi muri Shaolin Temple n'urusengero urwo rusengero rw'abashaolini bafite icyo basenga nuko mubyumva ko ari urusengero bafite imana basenga ariyo Buddha iyo Buddha rero hari izindi imbaraga iguha nkuko imana uwiteka imana mu byukuri mu juru itanga imbaraga z'umwuka wera satani na bakatanga imbaraga z'imyuka mubi na Buddha nawe afite izindi imbaraga atanga muri kungufu abantu bayikina bagahabwa izindi spirit satanike zibafasha gukora ibintu Buddha nawe afite abamusenga umuntu wese ukina kungufu abayemere cyangwa se abategezwe gukoresha izo mbaraga si umuntu wese ahanini kuko zikunda kubona abantu bari ku rwego ruhambaye nge rero nahiswemo kugira ngo nange mfate kuri izo mbaraga za kungufu mu kuzifata rero nago nazishakaga narazanze mukuzanga rero barambwiye ati nutazifata turakwica ndavuga nako kugira ngo mfate izo mbaraga mu nyice ntakundi nibwo rero wa mudayimoni w'umukobwa yankurikiye nyuma yo kubona umuyaga waserwakira ankurikira ari kumwe n'inzoka barambwira tugomba kuzifata wabyanga wabyemera ndavuga ni nago nzifata barambwira ati turakwica ndavuga ni ndahitamo gupfa aho kugira ngo nzifate ariko nkaba narigeze kumva mu buhamya bw'umuntu bitarise avuga ngo iyo uvuze Yesu ikuzimu barakangara ngo iyo uvuze Yesu abadayimoni barahunga ndavuga ni uwavuga Yesu numvisha arisa avuga nkareba ko abadayimoni bagenda nanjye ndatokesha nditoka shitani mu izina rya Yesu dayimoni arahungagwa nkahariya nko muri metero 10 hamwe n'iyo nzoka nkabona abagwira bita mbona ko izina Yesu rifite imbaraga nshuti udukurikiye ndagira ngo nkubwire yuko izina Yesu rifite imbaraga yo gukiza abarwayi rifite imbaraga yo guhumura impumyi rifite imbaraga yo kubohora umuntu uboshywe iryo zina rero niyo urivuze uri umupagani nabwo hari icyo ribasha gukora kubera yuko nabivuze ndi umupagani mbivuga ndi umusilamu mbivuga Yesu atanze mbivuga Yesu atanyemera ariko iryo zina mbona umumaro wayo ndibaza umudayimoni araseka arambwira ati wowe Yesu ntiyagutabara kuko ntabwo yagutabara kuko nyine uri kwa Muhammadi mbita ntangira kuvuga mu cyarabu nsenga mu by'abasilamu mu gihe ndimo ndabivuga nkajya mbona umudayimoni arenda kunyica niyo nzoka irenda kunjya nkabona nta n'ikintu birimo biratanga niko rero guhita mfata umwanzuro wo gukomeza kuvuga Yesu ndavuga ni wenda ndabona kuvuga Yesu hari icyo biri gutanga kuruta kutamuvuga ndagumya ndavuga ni toka shitani mu izina rya Yesu mbivuze wa mudayimoni arongera agwa hirya niyo nzoka noneho araseka cyane arangije arambwira ngo mbese ugira ngo Yesu yagutabara kandi wowe uri kwa Muhammad none se wavugaga umudayimoni waruze bidayimoni byari byo Yesu waruze uwari we icyo gihe uri mu basilamu Yesu nago nari nzi uwari we twamufataga nk'intumwa ikindi uwo mudayimoni impamvu namenye ko ari umudayimoni ni uko naje gusobanuza izo nzozi barambwira ngo uwo mukobwa yari uwo mudayimoni kuko yari ari kumwe n'inzoka nta muntu muzima wajyana n'inzoka bari kumwe adafite izindi mbaraga adafite n'indi myuka mibi runaka hanyuma ubwo utangiye gutabaza Yesu banangiye gutabaza Yesu nibwo rero uwo Yesu ni natabazaga yaje kuntabara aramheza ukuboko aranyiza Satani yifuzaga ko mpfa nkapfira aho ngaho mwibagirana nkarimbuka ariko ndashimira Kristo mu rubyaro rwa Dawidi inari mu muryango wa Yuda yashimye yuko ntapfa ahubwo ikabona yuko mwiriye kubaho nkakira Kristo uza kuhava gute naje kuhava nahise Kristo akimara kunabara nago nari muzi nina nahise avuga nise uyu muntu abaye nibwo kuki ko namuzi ndavuga nereka ntukeshe niba uyu muntu ari umudayimoni aragenda niba atari umudayimoni nago ari bugende ntukesheje aho kugira ngo wa muntu agende ahubwo njyewe mbita mva aho ngaho mbita mva mu nzozi nyine muri giwe rekwa mbita mvayo mvuye rero nibwo nagiye gusobanuza izo nzozi mbibutsa yuko ndota izo nzozi nigaga mu wa gatanu secondaire muri groupe scolaire ndangaburezi nibwo rero nagiye gusobanuza izo nzozi mu kuzisobanuza barambwira turi amugabo gutabaye ni Yesu ikindi iranzoka nura mukobwa ni umudayimoni na satani yifuza kuguha imbaraga z'imyuka mibi uzajya ukoresha muri kungufu nyuma yaho ariko byanze
kuko wabyanze nyine kuko wabyanze niyo mpamvu utazifashe hanyuma uza gukizwa bakubwiriza agakiza basi urakizwa biza gutangira gute ahantu rero nahise nyirizwa aho ngaho ntabwo nahise nakira Kristo ako kanya nahise mfata urugendo rwo kwibaza ngo uyu Yesu untabaye ni muntu ki kubera icyo ntabaye ntamuzi ntamukunda ntamukorera ntamwemera kubera iki na familia yanjye ari abasilamu ari abasilamu ese kuki atatabaye abakristo bene wabo abarokore ngiye akaba ari njye ntabaye impamvu rero naje gusobanukirwa Yesu nagakunda bibiliya yatubwira ngo nago yazanywe n'abantu bazima ahubwo yazanywe n'abarwayi yazanywe n'abanyabyaha nago yazanywe n'abakiranutse noneho Yesu yankunda nubwo uri umunyabyaha nubwo utamukunda nubwo utanamwemera menya ngo aragukunda aragukunda akwitayeho yatanze ubugingo bw'atanga maraso ye arayamena arashinyagurirwa yemera isoni zo kumusaraba kugira ngo acungure ubugingo bwawe nyuma yaho nibwo naje gukomeza njya mu barukatolika kumva uko bavuga Yesu numva nago munyuzwe ndakomeza njya muri ADPR numva nago nyuzwe nyuma njya mu cyumba cy'abanyamasengesho noneho Yesu nashakaga kumenya aranyihishurira live mu buhanuzi akoresheje umuhanuzi aranyibwira arandondora ambwira ibintu byinshi arambwira atagakiza nakaguhaye nzaguha n'ubugingo buhoraho ntekereza ukuntu navuze ngo yampaye n'agakiza nari nzi ko nakijijwe burya hari igihe Imana iguha agakiza ikaguha utari wanavuka utari wa urusoro Imana ibaragenye n'ubundi kuzakabona iyo uzakabona kuko ni Imana izi bizaba ibyabaye ndetse n'ibiri kuba noneho agakiza nkabona gutyo ariko naje guhura n'ingorane nyuma yaho naje gutaha mu rugo baranyirukana baranca mu rugo bamenye ko wakijijwe bamenye ko nakijijwe ndagenda ndabahamiriza nyimara kubabwira ngo nakijijwe barambwira ati nago tubyemeye ubwo abanaga na papa na mama abanaga na papa na mama nabandi bavandimwe bose ari abasilamu barambwira bati hani kigali twabaga sezike hari Nyamirambo yego arambwira ati se ubu gutuvuga ko wakijijwe barakuroze byagenze gute ndavuga noke nago bandoze nanubwo ari ukundi kuntu byagenze ahubwo ngiye Kristo yampaye agakiza ke kubuntu nyuma yaho barambwira ati nuko udafite ubumenyi ku idini ahari reka tukuzanira abashehe bakomeye bazana abashehe bize muri Arabia Saudite bazi Korani bazi Bibiliya bazi bamwe barabapasiteri babivamo aba bashehe baza kumburanya kugira ngo bangarure muri Bibiliya baratangira bafata ibyanditswe Imana yambwiye akanarenze yari yambwiye ngo usubiye mu basilamu Imana yarebaga ikabona nshobora gusubiramo kubera yuko bamburanyije bakansinda ariko yanteza umutego irambwira ngo nusubira mu basilamu uzahura n'ibyago bikomeye cyane ibyago nari guhura nabyo rero Imana yarebye ikintu nkunda cyane mu buzima nicyo yari guhita inyambura mu kintu rero nakundaga mu buzima kurusha ibindi nakundaga umubyeyi wanjye mama ubwo rero nukuva ko mama yari gupfa nyuma yaho Imana Satani nababonye ko Imana inegiye kuri mama wanjye nkunda nawe anegera kuri mama nawe aravuga ngo nuramukubaye mu rukore ndica mama wawe shitani nawe arabivuga noneho ndangije ndavuga noke hagati y'Imana ibivuze ni Satani akabivuga ngomba kumvira Imana kuko nifite imbaraga hejuru za Satani Imana ibonye ko nyihamije yuko ifite imbaraga nayo iranshyigikira mu kuburana n'abasilamu bafite ijambo ry'Imana barambwira ati Shafi uri injiji n'abarokore b'abantu banyu ni injiji gute uva mu barokore mu basilamu ukajya mu barokore ibyo bintu bibaho ubusibundi waruzi ko Yesu uwo ngo muvuga nawe yari umusilamu Shafi ndagira ngo mubwire akantu gato n'abadukurikiye wenda babyumve wumvaga ari izihe imbaraga ziri kugusunika zo kumva ugiye kureka umuryango wawe ukareka abagenzi bawe kandi nanone ukavuga uti ndemera Yesu kandi nta n'uwari warigeze umenyana mbere ni za nzuzi bigeze kugira ni ukuntu yagutabaye n'abakwigishije nyuma barabigusobanurira wumvaga imbaraga zigusunika ziva hehe ubundi imbaraga zansunikaga rero umbajije ikibazo cyiza nakunda no gusubiza bambajije ku buhamya imbaraga zansunikaga njyewe umuhamagaro wanjye utandukanye n'indi mihamagaro kuko Imana yamamagaye ku itegeko nta negotiation yabayeho yanjye n'Imana nk'uko Imana yabwiye abisirayeli ngo nushaka ko tujyana turajyana n'utabishaka wirorerere njyewe rero siko byari bimeze byari itegeko nta mahitamo nari mfite yo kubyanga ahubwo nari mfite amahitamo yo kubyemera ukuzi Satani navuze mu buhamya ntege kagufata imbaraga ku ngufu nazanga kanyica ni nako Imana yo yazaga nayo ikambwira ati nudakizwa
urahura n'ibyago. Kandi iyo ntakizwa ibyago nari guhura nabyo, nagumya kwinangira, nanjye ubwanjye nkaba nacika n'akaguru. Imana ibundi ni Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Iyo ivuze nta muntu ushobora kwinanira uko yaba ameze kose. Nubwo yaba ari muri Al-Shabaab, ahagarara ya Al-Shabaab ku isi yose. Nubwo yaba ari umushehe ukomeye, ntago yananira Imana kuko nta muntu ujyanira Imana. Hanyuma izo mbaraga nizo zigusunitse zikugezaho, kuko iyo yaguhamagaye gutyo, hanyuma se ukumva Imana yakubwiraga ko ishobora gutwara mama uramutse udakijijwe, wumva gufite ubwoba. None se mama umaze kwakira agakiza, mama we mwabanye mute n'umuryango wawe? Noneho tugeze maze kwakira agakiza, umubyeyi wanjye nyine yahise anyirukana, ariko anyirukana atanyanze, ahubwo anyirukana kuko idini ya Isilamu ari kutegeka. Iyo ufite umwana akakunanira akaba umukristo cyangwa se umukafiri, niko bakunda kuvuga, iyo akunaniye ubutegetswe kumwica cyangwa ukamwirukana. Mu bihugu by'abasilamu bikoresha amategeko ya sharia, by'abarabu bahita bakwica, bakakuboha, bakakujugunya mu mazi, mu ruzi, cyangwa bakaguca umutwe. Nigeze nari mfite video ya y'umukristo bari baciye umutwe kuko yahamije Kristo. Nari nyifite iyo video. Ni ibintu bibaho, ni ibintu abantu ba bihugu by'abasilamu bana bikubwira kuko biraba, bashobora no kwikora no kumugaragaro. Ano mategeko Mose yazanye y'umuntu usambanya ukamutera amabuye, mu bihugu by'abasilamu biracyakurikizwa. Ntabwo biravaho. Noneho mama ukuntu twari tubanye nyuma yo gukizwa, we numva yahise anyanga baranca, bakurikiriye uko bapfushije umwana, bakurikiriye uko napfuye. Yewe mera nk'umupfu nyine uri kugenda, ariko bibiri kambwira ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami, ngo umwukana watiye baruhuka imiruho n'imirati. Iyo umuntu rero agutangiye uhamya ko wapfuye, n'ubundi n'iki Imana ibigushakaho cy'uko upfa kuri kamere ikakugira uwundi muntu mushya, ukaba icyaremwe gishya. Nyuma rero nibwo twaje kubana gutyo twangana, ariko byabaye igihe gitoya. Nasenze amasengesho adasanzwe yo gusenga ninjoro masaha ya saa cyenda z'ijoro. Najyaga mbyuka saa cyenda nkasenga, nkarinda ngeza mu gitondo saa moya izuba rivanye isenga, ntarahagarika isengesho. Kandi ubu uracyari umunyeshuri? Ubu ngubu. Icyo gihe nari nkiri umunyeshuri. Noneho bajyaga Satani najyaga nera ubwoba, urakijijwe, iwanyu badahita bakwirukana, ishuri uzarivamo, herere akanyereka ibintu bituma ntakizwa. Nagishije n'umuntu inama, arambwira ati niba ushaka kubaho neza wibe umurokore, kuko ugiye guhura n'intambara sinzi niba uzazishobora. Ariko ntago njye narebaga intambara, ahubwo njyewe narebaga inyungu ziri mu gukizwa. Ni nayo mpamvu mbwira abantu badukurikiye, kugira ngo urebe uburemere, urebe ubunini bw'ikibazo kikuri imbere, ahubwo reba ubunini bw'Imana yacu. Hallelujah. Reba gukomera kw'Imana yacu, reba imbaraga z'Imana yacu. Bibiliya itubwira ngo iki? Imana ijwi ryaje kuri Zerubabeli ritegeka umusozi, aravuga ati wa musozi we wiyita iki imbere y'umugaragu wanjye Zerubabeli? Umusozi wawe ujye uhanurira, ubwira ati wa musozi we mva imbere, Imana nkorera iba ikurusha imbaraga, uyigende hejuru. Amen. Hanyuma barakwirukanye, baranyirukanye. Bakoze ikiriyo. Nyuma yaho nibwo nabwije Imana ukuri, ndayibwira ati Imana urihe? Ndi nahise mva mu rugo, numungara ntazantu ngiye, ndibaza se njye kwa pasiteri kubayo. Abapasiteri icyo gihe wasengeraga muri etorero? Nasengeraga muri ADPR n'ubundi. None ndavuga ni se njye kwa pasiteri kubayo. Pasiteri b'imisa ni igihatana guha n'ikazi, kuko nta muntu ndabona kuva nakizwa uba mu rusengero. Kandi si uko badahara abantu badafite aho baba. Ndavuga ni pasiteri ntiyanyemerera. Ndangije umutima urambwira, ijwi nkumva Satani ari kumbwira ko nyoko yakwanze, urumva ari nde uri bukwemere? Ndibaza ni nduri bukwemere. Ese ni bene wanyu barakwemera se nyoko yakwanze? Bagukunze se kuruta nyoko? Nanjye ngumva na muntu uri bunyemere. Numva none Imana, umwuka w'Imana aranyo ngo yarambwira ngo genda kwa murumuna wawe kuko ari umurokore, ashobora kukwemera. Nyimubwira abaranyemereye, murumuna wanjye wa mama yitwa Suzana, nyine bakunda kumwita mama Mugisha. Yari umurokore. Yatuye hano i Kigali. Yatuye hano i Kigali, atuye mu Gasikata. Njya kubayo, Imana imuha umugisha ko yanyakiriye. Mu gihe ndi kubayo nibwo nasengaga isengesho kuva saa cyenda z'ijoro nkageza mu gitondo, ntarihagaritsa, ndi kuririra umurimo w'Imana, ndi kuririra ubugingo bwanjye, ndi kuririra intambara ndi guhuramo, mbwira Imana ni nzagukorera, nzakizwa, nzagenda nk'uko ushaka, ariko nanjye nyemera ngusabe ikintu kimwe. Nyemerera umubyeyi wanjye yongera nkunde. Hagati yanjye n'umubyeyi wanjye vanamo urwangano ruriho, vanamo ibintu birimo bituma tutamerana neza, tubane nyijijwe nawe adakijijwe, ariko tubane, tugirane ubusabane, nkumeze nitwa umwana nawe yitwa umubyeyi. Imana irambwira ngo bazakugarukira, ntabwo ari wowe uzabagarukira. Amen. Haleluya. Nyuma rero nibwo baje kungarukira, barambwira ati n'umuntu ukiri kwa Suzana. Nyiri kwa Suzana. Kwiga se wishyurirwa nande? Kwiga nishyurirwaga na Farishi.
Okay. Eh wese ujya muri farije? Nari ndi muri farije n'undi niga niyo yandihiraga. Farije niyo yandihiraga kuva secondaire kuva mu wa mbere. Okay. Gukomeza ndangije nyine. Ubwo rero farije niyo yandihiraga nago kibazo cya Minervai nakigize nago kibazo cya Jean de Poche nakigize nari mfite bakuru banje kwa data bacu baramfashaga Imana nabibaho umugisha. Baramfashaga bakamaho Jean de Poche amafaranga nari nkeneye nta kibazo nigeze ngira kubijyanye n'amafaranga kubijyanye n'ishuri Imana yari yiyerangije. Noneho rero nguko uko nakijijwe noneho ubwo none nza gusubira mu rugo mu rugo baragukunze bongera kukwakira barankunze bongera kunyakira banyakira nk'umwana Imana ibakuramo rwangwangano yarwaye bari bamfitiye kubera idini ibashyiramo urukundo rudasanzwe mu mutoni kuri bo ibyo rero nkabishimira Imana kuko umubyeyi wanjye ndamukunda kandi nifaga nifuzaga gukizwa ariko na mama wanjye mufite Shafi uri mu rugo uri kumwe n'ababyeyi cyo gihe ari abasilamu n'abavandimwe ari abasilamu we barakwemeye ukijijwe yes ubuzima bari baranyemeye nyijijwe bamfataga nk'ibisanzwe ari ikintu Imana hari ingabo Imana yasigazaga Yesu batakubise imitwe Yesu batakubise ngo Imana yazisigarije kugira ngo abisirayeli nibajya kure izangabo zongeye zibatereze bakubite ba Bisirayeli bagiye basubiye inyuma nanjye iyo najyaga mu mafilime nkinezeza nkibagirwa ko nyijijwe Imana yarongeraga ikabakoraho bagahita bongera bakanyirukana bakavuga ati twari twarakuzanye hano tuzi kuzisubiraho ngo ube umusilamu none waranze ongera ugende utoke uve hano mu rugo bakongera bakanyirukana ariko nkabanze ikibite yari uko narangaye nakomeje ngo nsenge ndi mu rugo rw'abasilamu kuko niba uri umurokore uri nk'itabaza uri mu rugo rw'abasilamu uri mu mwijima ubukeneye kubamurikira iyo utabamurikiye bo bashobora kukuganza ubwo rero ngice rero ngo kuko ubuzima nabayemo maze gukizwa nuko nabanye no mu rugo nyuma nibwo naje no gushaka kurongora nyine urize noneho amashuri ararangiye ubundi byanyu byose byaba ari mu wakanga ashuri arangiye byo byabaga ndi mu wa gatanu biba ndi mu wa gatandatu ndandangiza nyiri mu rugo gusa nyuma naje kujya Uganda nabwo nubundi buzima Imana igiye kunyigishirizayo kujya Uganda rero ni naho naje kubonera umuntu tuzabana kugira umugore tuzabana ubundi uzaba umukozi w'Imana ikintu kijyanye no gushaka umugore Imana iracyitondera ntago Imana ishobora gufata umupasteri yemera cyangwa umushumba yemera cyangwa umwapotere yemera ngimuhereza umugore ubonetse wese batazabana karamata iramutse ibikoze gutyo nago uri umukozi w'Imana ntago yabikora ishaka kukwigisha Shafi ntago ishobora kubikora runaka igira ngo wenda ikarinda ubugingo bwawe noneho mwabana n'uwo mugore mukananiranwa mugakora divorce wenda n'urugero navuga no kuri kintu cya divorce mva divorce Imana yemera niba ukoze divorce ugatandukana n'umugore wawe cyangwa n'umugabo wawe Bibiliya igutegeka yuko utagomba gushaka undi mugore cyangwa undi mugabo mu gihe ushaka kumushaka ugomba kumushaka ari uko wa mugore yapfuye cyangwa wa mugabo yapfuye atakiriho niba wumva kwifata bikunaniye ukeneye umugore musubirane mwiyunge niko Bibiliya ibyemera ariko ibyo kuvuga ngo urahita ushaka undi mugore witugira babiri ibyo bintu bira nibyemera ubu uri gukorera mu cyaha uba wubatse urufatiro mu kinyoma kandi kubaka mu kinyoma uri kurimbura hanyuma ubonye gute muzabana utangiye gutegeza gute kurongora kugira ngo mene umuntu tuzabana nari narasenze Imana nyisaba ibimenyetso y'umuntu tuzabana nari narabwiye Imana nti Imana urabona ko nzagukorera ndi umukozi wawe nifuza yo kuzama umukobwa nifuza wujuje bino bintu utazambangamira mu ivuga butumwa ryanjye nzavuga ubutumwa mu Rwanda nzabuvuga ku isi yose nzabuvuga muri Afurika uwo nzasiga mu rugo nkamara nk'umwaka ntaraza akanyihanganira Imana mu kimenyetso cya mbere mbwira Imana icya kabiri uzama umugore wuzura umwuka wera kandi w'umuhanuzi kandi ukuze mu buryo bw'umwuka ku buryo atazangora ndwana nawe ngakizwe icyo ni ikimenyetso cya kabiri ndonya nsaba umugore uzama umugore utari mwiza cyane kubujyo nzajya musiga mu rugo nkahangayika ngo baramujyana noneho uzame Yesu mwiza wumva kutazizera imbaraga z'Imana ko zizamurinda cyangwa nuzame n'umugore nanone mubi kubujyo nzajya ngira isoni zo kugendana na noneho uzame umugore utari mwiza cyane kubujyo nyine nzajyamo namangayitse ngo baramuntwara nawe mu muhanda hari ukuntu umugore n'umugabo bagendana mu muhanda akamusiga umugore we kubera ko afite isoni zo kugendana nawe ngo batamubonana nawe hari na bamwe babeshya ngo ni mushiki wanjye uyu ni mushiki wanjye cyangwa ngo ni umukozi wo mu rugo
ugasanga ntashaka kwerekana ko ari umugore we ntashaka kwerekana ko ari umugabo we ugasanga ufite umugabo wawe ngo ni umukozi ukamwita umukozi kubera kubona mutaberanye wenda we wazanye itoto yagushatse yihirinze yagujije ibifaranga kugira ngo akwemeze nyamara mwagera mu rugo agatangira kubona ko mudakwiranye akajya naguca inyuma njye navuga ati Imana uzame umugore utari mubi ku buryo yansebya utari na mwiza ku buryo yampangayikisha ngo baramuntwara uringaniye uwo mugore niwe nshaka ibimenyetso byose nahaye Imana mbishyize ku murongo ngiye Kampala ngiye gushakisha ubuzima gukora y'akazi nibwo nakubitanye rero n'uwo mukobwa w'umunyarwanda uriyo w'umunyarwanda yaragiye gusura bene wawe mu kugerayo noneho mu kugerayo nari umuvuga utumwana n'undi mbisanzwe nari ndi ku ruhimbi ndi kubwiriza mfite Imana nari mfite Imana nyine yo kubwiriza cyangwa se n'ubunda cyayo ifite iyo nabwirizaga ndi umusore abakobwa bose bahitaga bankunda bagasara bahitaga bankunda bagasara bagapfa ku buryo byarangoraga kuba ntabaga mfite umukobwa dukundana byansabaga ko mbwiriza noneho abakobwa muri abo bose bankunze nka selection nkareba mu mwiza nkareba mu muntu wa mbere ashire ibyo bintu narabikoraga ariko hakaba ari ubwo ndeba mu bantu narebye nkabona nibeshye ntafite bya bindi nasabye Imana noneho icyo gihe rero yasanze ndi kugatuti ndi kubwiza Kampala ataza aza ari umushitsi arebye ukuntu nambaye nawe ngo yarabwiye Imana ngo izamuhe umusore ngo ufite favori nari mfite favori hano ubwanwa nyine bugize ikindi ngo muhe umugore umugabo nyine wambara ikote na karuvati arangiza agatebeza nyine wambara nk'abakozi b'Imana biyubashye nabwo uwo munsi niko nari nambaye noneho bigeze aho ngaho ahita ambonye nyine urumva atangira kunkunda bihukubitana na ya mpano mfite nawaza mu bakobwa buzuye aho ngaho bankunze Okay. Mu gihe tubanye dukundana nyina nkunda muri ubwo buryo nibwo nabonaga ibimenyetso by'uko nkunda none mbere yuko mukunda ndabanza ndeba niba ibyo nabwiye Imana ibyo binabyushushe ndebye mbona bizuri umwuka wera ni umuhanuzi arakuze mu mwuka yitwara neza imbuto ndazishima ntago ari mwiza ku buryo nzajya musiga nk'impangayitse ndebye ku bijyanye n'isura mbona sinamubi navuga uyu nguyu yararinganiye gose nakongera kubaza Imana ngo mujyane cyangwa mwihore bitamvugani none reka mushyire mu mago yafatiraho bitamfatiraho bitanangira gutegura ubukwe twamaze yo nk'umwaka utageze twambuka tugaruka mu Rwanda tuza gukora ubukwe mu Rwanda ababyeyi bawe warabamenyesheje ababyeyi banjye nyine ubundi nabanje gushaka kubikorera Kampala ariko mbona n'ababyeyi banjye bari mbona kuvana famiye yanjye i Kigali nyizana Kampala byangora za Jagwari ibirori byabera mu Bugande ntari mfite ubushobozi buhambaye ndangije tuza mu Rwanda tujya gusura iwabo ngi butare wababi butare njya kubasura barambona turaganira tuvugane ku by'inkwano aza no mu rugo baramureba ngiye iyo nakunze Imana igashyiraho kashe nta muntu n'umwe ari guhita mumbuza mu rugo nta kibazo wabugize mama ati wamwemera utamwemera n'ubundi nzabana nawe twari twaravuganye n'amasezerano nicyo bita urukundo twakunye tutaripimisha ndavuga ndamwesheri usanze naranduye byanjye ndagute nta kibazo ariko ngiye ngaba numva nsanze yaranduye namubabarira ariko bitewe n'ukuntu we yankundaga akambwira ati nubwo baranduye nakemera nka heba nyine ngagumya tukagumya tukibanira noneho kugeza naho nanjye navuze ati ariko naba ndi kumwiba niba ngiye nsanze yaranduye namwanga kuki watanyanga nago mbivuze ko mukunda reka none nanjye mparamaze yuko twagiye kwipimisha twaramaramaje yuko nidusanga mukwandura hari igihe bakandurira mu nzembe n'ahandi hatandukanye si ngombwa kuba warasambanye hari ikindi kintu nasimbutse nanavuze ko nshaka umukobwa nanone w'isugi abasore kumubwirwa n'iki naganiraga n'abasore bakavuga ngo nasugibaho ngiye mbwira Imana ni ndashaka umukobwa w'isugi kandi twanateretana nkakubwira ati uri isugi cyangwa uri isugi yambwira ko atari nyine yambwira ko ariyo nkamubwira ngo uzaramukumbeshye ngasanga itari yo nubwo twaba twasezanye twateye igikumwe divorce yihuse kubera yuko mu bintu nabwiye Imana hababuzemo kimwe none Imana rero yagiyinkorera kopi y'ibintu nayibwiye byose inzanira umukobwa tuzabana umeze nk'uko nshaka kandi uzamfasha gukora ivugabutumwa ese ubu tuvugana mu maranyo yaka ingahe ubu tuvugana ibiri igiye gushira gutyo ibiri mwarabyaye twarabyaye dufite umwana afite umwaka n'amezi atanu hanyuma mupanze ubukwe muraje mu Rwanda barabyemeye itorero rirabyemera yari umurokore yes hanyuma winjiye mu ivugabutumwa noneho ry'amavuta yo kuba uri umupapa nta ntambara wahuriye nazo uyu munsi ivugabutumwa ubundi gukizwa uri umusore biragora byarangoraga cyane kuko cya mbere nakundwaga n'abakobwa benshi
icya kabiri nari mfite n'igikundiro umuntu wese yankunda n'umugore akanankunda kandi n'ubu ndacyagifite mu bantu bafite igikundiro ndimo rwose mbyiyiziho ndacyagifite n'ubu ngubu ariko iyo uzi uwo wamenye n'uwo wakurikiye nta gutoragura iby'ubonye kandi iyo kuko twabanye dusezerana umunsi twambikanaga impeta twavugaga yuko nta uzacinya umundi nta uza ikosa ntakura ni ukumuca inyuma nubwo byaba bimeze gute iyo ntabwo narikora ikindi ese hari ujya byemera ko yaca umugore inyuma ubundi hari umuntu uvuga ati nabikora rimwe cyangwa iki ubundi iyo ubikoze rimwe uba wagiye wacikiziri kuba wagiye ubundi ikibazo ni ukubikora rimwe ariko nta n'ubyemera ntawemera ko yabikora nawemera ko njya numva ari nubwira umugore we mu bandi bantu ati umugore wanjye ni mwiza mbona nta n'umugore ubaruta ariko burya aba yibeshye none se kuki ataba miss umugore we niba umugore ari mwiza kuruta abantu bose kuki ataba miss none se buriya miss niwe mwiza ku isi nako mu gihugu iyo bavuze ngo miss iyo bavuze ngo umukobwa nabi birivuga umukobwa mwiza bibiliya yemera ko abaho umuntu mwiza kemera ko aba umuntu mubi bibiri ivuga ko Dawidi yari umuhungu w'inzobe ufite uburanga wari mwiza ikavuga uburyo Yosefu nawe yari mwiza ikavuga uburyo Salomo nawe yari mwiza yakururaga abantu bibiri rero yemera umuntu mwiza ikemera n'umuntu mubi yivuga nako no kuri Esther nayo yari afite uburanga bwiza iyo rero bavuze kiriya gikorwa cy'abamisi n'Imana niba yemera ko ari umwiza bivuze ngo umwiza n'ubundi abahari misi abayaturanyijweho n'abantu kandi akemeranaho na judge runaka yuko ari mwiza bakabihurira hari benshi ndetse bakamuha amanota akagitsindira ubwo abari mwiza hanyuma ababyeyi bawe numaze gukora cyangwa se uri gutegura ibihe by'ubukwe nta ntambara yigeze uhuriramo nazo iyo tuvuze intambara ku mukristo uvuze ibyari byo ku bintu byanyu n'ubukwe byari ikibazo kuko nakoze ubukwe ndi umurokore kandi famiye yange ari abasilamu urumva byari ikibazo cyane kubera yuko byari kugira ngo kubera ko twari dukundanye bankunda baravuga ati turatumira abasilamu ku buryo banze no gutumira abasilamu kuko kuba uri umusilamu uri umurokore wavuye mu basilamu baba bakwita umurutadi kiba ari igisebo rero kujya gutanga invitation ngo turabatumira mu bukwe bw'umwana wacu yabaye umurutadi muzabutaye reka kubera ko baba bamwanga ari umukafiri ntibanaza ahubwo kiba ari igisebo baravuga ati umwana wacu ko yadusebeje bahita bambwira ati ubushafi rero uramutse usubiye mu basilamu twagukoreshereza ubukwe utigeze ubona no mu mateka bafite amafaranga iwanyu uko biri ariko ntago ari abakene barifashije ntibakodesha ntibasaba umunyu barifashije bameze neza iyo umuntu afite akazi papa na mama baracyariho baracyariho ufite abavandimwe bangahe ufite abavandimwe batatu abakobwa n'abahungu abahungu gusa nta mukobwa mwabyaye iwanyu nta mukobwa barashatse nawe abahungu ntago barashaka ni batoya niwe wari imfura ningende imfura wabereye ikirumbi iwanyu niko babyita noneho byabaye ikibazo nyine ndibaza simana abarokore bazabutaha abasilamu se bazabutaha biba ikibazo ariko nyine hari abasilamu bamwe bavuze ati tuzabutaha umwana wacu ntago twamutererana abandi baravuga ati reka twatabuke rw'umukafiri abarokore nabo benshi ntago bagiye bamba hafi cyane kubera yuko nabaga mu Bugande batari bamperutse baranshidikanyagaho bavuga ati suri muntu twagwa nitwe yari akiri umukirisitu nanaje ubukwe bwanjye bwabanje kugorana bavuga bati tubanze turebe ubuhamya bwe muri ADPR urabizi babanza kunyigaho barambwira bati niba natse ko nzasizana mu kwa karindwi barambwira ati tuguhaye mu kwa 12 kugira ngo bananize barebe niba nandana ngo namuteye kandi n'ubundi navuye aho mfite ubuhamya aho ngiye nagize ubanye mu Bugande nazanye recommendation hazamo ibintu byo kunaniza ariko nyuma yaho ndavuga ati ngiyewe ntago nzatakira umwana w'umuntu sinzapfukama imbere y'umwana w'umuntu ubushobozi bwawe se ku mafaranga yari hari nicyo ndi kukubwira nta bushobozi nari mfite nakoze ubukwe mfite ibihumbi bitatu inote eshatu z'igihumbi ibyo bihumbi bitatu nari mfite nari nabisaguye ku itike ya Jagwari ivuye mu Bugande Uganda se niho akoraga Kampala nyine aho nari mvuye uziko namuvanyeyo nje mu Rwanda tuje gukora ubukwe none se nta mafaranga arufite Uganda Uganda se ayo nari mfite nari narahombye nakubwiye ko Imana yagiye kunyigishirizayo wari mu ishuri ry'Imana nari ndi mu ishuri ry'Imana mu Bugande ku buryo nageze aho njya mu idenya mideni nk'igihumbi 800 abagande bashaka kunzirika ngo bambohe bajye kunyicirayo kubera ko iyo uri mideni barakuzirika bakakubaka tuza bagatunarika bakakwica noneho ndasenga Imana avuga ni nuna bara hano hantu nzagushimira umukobwa se we yakoraga iki umukobwa we yarafite akazi acuru akora nyine akora muri kantine umukobwa se yarafite amafaranga mugeze mu Rwanda aringane make cyane ntabwo yarafite mugeze hano mu Rwanda iwanyu bemeye kuguha inkwano se
iwacu bemeye kuyima nyine urumva hari imitungo runaka mfite yo kwa data hari imitungo mfite yo kwa data nayo yinjiza nyine ariko nyine ubwo urumva ntago yari kubura ntago yari kubura inkwano ubwo ntago watekereza ubwo inkwano utayifite uyu munsi urumuvuga butumwa yes ubana n'umudamu wawe yego umudamu arakora umudamu ubu ngo barakora nawe urakora usibye ivuga butumwa gusa nange ndakora oh ni umuryango wifashije twese ariko akazi gakomeye kuruta kandi nivuga butumwa aba n'igihe kizagera bitewe n'umuhamagaro mfite wo kuzakorera Imana nyine akazi kandi nkakareka nkajya mu by'Imana gusa kuko ni akazi gakomeye niba se nzavuga ubutumwa mu Rwanda no ku isi yose nzabuvuga isi yose nzayizenguruka nyine nzaba umuntu ngayibaze ntabwo nabwikuna iminota yagize ibaze umuntu iminota itekereza ngo imutware n'umuntu satana atekereza kumuhamagara ngo amuhe imbaraga urumva umuntu aba yoroshye Shafi nonaha turi ku Ihumure TV dufite abadukurikiye ku Ihumure TV ndashaka kukwakira iminota mike ugategura inyigisho ufite muri wowe ukabwiriza abantu iminota mike ukatubwiriza hanyuma tukumva icyo Imana ivugana natwe biciye muri wowe amina Yesu ashimwe cyane turashima Imana ko duhaye akanya ko kuba imbere yanyu ni by'agaciro nkuko mumenyereye kuri izina kamera z'Ihumure amazina yanjye nitwa Ndayisenga Shafi ndi umugabo ndubatse mfite umugore n'umwana ntuye Mageragere mudugudu wa Nyarufunzo nifuje ko tuganira ijambo ry'Imana kugira ngo twumve icyo Uwiteka avugana natwe reka dusome mu gitabo cy'umuhanuzi Yesayi bice 31 murongo wa mbere haravuze ngo umwuka w'umwami Imana ari kuri jye titre yabanje kuvuga ngo umwaka Uwiteka azagiramo imbabazi umwuka w'umwami Imana ari kuri jye kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwa neza ubutumwa bwiza yantumye kuvura abafite imvune mu mutima no kumenyesha imbohe ko zibohowe no gukingurira abari mu nzu y'imbohe amina iri jambo dusomeye ni ryiza cyane titre yatubwiye ngo umwaka Uwiteka azagiramo imbabazi haleluya niba bibiri ivuga ko hari umwaka Uwiteka azagiramo imbabazi no kuvuga ko hari indi myaka runaka Imana itari ifite imbabazi kuko Bibiliya iratubwira mu gitabo cya Zaburi ngo hahirwa umuntu Uwiteka atabaraho gukiranirwa haleluya Bibiliya ikongera ikatubwira ngo hahirwa ababariwe ibicumuro bye ibyaha bye bigatwikirwa mu isezerano rya kera ntabwo ibyaha byababarirwaga ahubwo byaratwikirwaga iyo wakoraga ikibazo ikosa runaka cyangwa icyaha runaka kindi na bya bindi wakoze byaratwikururwaga niba Bibiliya itubwiye ngo umwaka Uwiteka azagiramo imbabazi niko titre ivuze umwaka Uwiteka azagiramo imbabazi ni uwuhe umwaka Uwiteka azagiramo imbabazi ni umwaka Kristo yavukiyemo ni umwaka isi yari igiye kwakira agakiza Yesu bivuga gukiza niki agukiza ni urupfu rw'iteka hari urupfu rwaje kuri Adamu wa mbere Imana yaremye ruzanywe no kutumvira Imana urwo rupfu Imana kubw'urukundo idukunda iyo umuntu aza gucumura byari gushoboka yuko yemera ko apfa ndetse akanarimbuka ariko kubw'urukundo Imana idukunda nibwo yateguye umushinga wo kuzana umwana wayo wo kugira ngo iyo Imana ubwayo yigira umuntu nirangiza ize gucungura wa muntu wakoze icyaha ititaye ku makosa yakoze ititaye ku bugome yari afite ititaye ku batarayumviye ititaye yuko yuzuye umwijima ndetse n'ubugome biratubwira mu itangiriro ngo nuko Uwiteka arareba aritegereza ngo abone abantu babaye babi mu isi ngo ndetse n'ibyo batekereza nabyo ari bibi Imana rero muri uko gutekereza kubi igenda ibona ntiyakita ku makosa ntiyakita ku byaha byacu yemera kwigira umuntu kugira ngo ize kuducungura Bibiliya titira tubwiye ngo umwaka Uwiteka azagiramo imbabazi ni uwuhe umwaka Uwiteka azagiramo imbabazi ni umwaka Kristo yavukiyemo Bibiliya iratubwira ngo umukiza aza yatuvukiye haleluya niwe Yohana yaravuze ngo uyu niwe mwana w'intama ubabarira ibyaha by'abari mu isi ngicyo
kintu cyazanye Yesu, ngicyo kintu gikomeye, ngicyo kintu nyamukuru Kristo yaje gukora, ni ukugira ngo ababarire ibyaha by'abari mu isi. Yohana avuga ngo cyaravuga ngo kuko Imana yatanze abari mu isi, yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Uwo mwana rero ntago ari ukuvuga ngo kugira ngo yaraje kurokora Abisirayeli gusa, agakiza ubundi mbere kari akabayahudi kuko bajyaga bari ngo bwari ubwoko bwatoranyijwe bwakunzwe n'Imana nyine bivuye kuri Aburahamu, ariko Imana ibona yuko Paulo yaravuze ngo ubwo agakiza nimwe kari kakwiye kuba kanyu, ariko ubwo mwakanze reka ngiye nigire mu banyamahanga kuko njyewe ndi intumwa y'abanyamahanga. Umunsi Kristo yazaga nibwo abagore babonye ijambo, umunsi Kristo yazaga nibwo yagiye ku musaraba akavuga ngo byose birarangiye, iby'amategeko ndabirangije, iby'ibitambo ndabirangije, birirwa bakubeshya ngo tamba igitambo, ngo zani intama, ngo zani hene, ngo zani amafaranga runaka kugira ngo utambe igitambo cyo kwihumanura. Nta gitambo cyaguhumanura uretse amaraso ya Kristo, nta kindi gitambo gikenewe kirenze amaraso ya Kristo, nta zindi mbabazi zikenewe uretse imbabazi duhabwa nuko twizeye Kristo. Bibiliya itubwira ati umwaka w'Uwiteka azageramo imbabazi. Abisirayeli umunsi Kristo yazaga aje kuri misiyo yamuzanye, ntago bigeze bamenya ko ari we Mesiya, ntago bigeze bamenya ko ari we wahanuwe mu mategeko, agahanurwa mu buhanuzi, akavugwa mu bimenyetso runaka no mu bishushanyo byagiye bishushanya, ntago bigeze babibona kuko ngo yarebye umurwa wa Yerusalemu Yesu ngo arangije arawurira aravuga ngo iyaba uyu munsi warumenye icyaguhesha amahoro, arangije aravuga ati atari ko ntago kimenye kuko bihishwe amaso yawe. Ndagira ngo mbabwire bene data nshuti mukurikiye Ihumure TV, kugira ngo umuntu akizwe nuko umwuka wa Imana we yamukozeho, kugira ngo umuntu akizwe nuko hari agakoba kaba kavuye ku maso ye agatangira kubona imbabazi z'Imana, agatangira kubona urukundo rw'Imana. Umwaka w'Uwiteka azageramo imbabazi, uyu munsi turacyari mu mwaka w'Uwiteka ageramo imbabazi, uyu munsi Kristo aracyicaye ku ntebe y'imbabazi, uyu munsi Kristo agutegeye amaboko avuga ngo mwese abarushye, urarushye, uraremerewe, ufite ibikomere watewe n'umugabo wawe, ufite ibikomere watewe n'umwana wawe, ufite ibikomere watewe n'imiryango, ufite ibikomere watewe n'ibuzima wagiye ucamo, ubuzima bwawe bwaragushaririye, ariko Kristo aravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe muze aho ndi ndabaruhura. Aravuga ngo ni umugwaneza, aravuga ngo kumukurikira ntibikomeye, ngo n'umutwaro we nturemereye, aragusaba, arakwinginginga, aravuga ngo ahagaze ku rugi arakomanga. Umuntu niyumva ijwi rye, uyu munsi ijwi ry'Imana riri kukukomangira, riri gukomanga ku mutima wawe, riri gukomanga. Uyu munsi Bibiliya itubwira ngo numva ijwi ry'Imana, ngo uyu munsi ngo ntiwinangire, ahari nago z'inshuro zinangira Imana nayo ikakunangira. Farawo yarabwiwe, arabwirwa ngo reka ubwoko bwa Isiraheli bujye kunambira igitambo, arangije arinangira ngo kuburekura. Imana irakaye, irangije iragendera munangira, mu kumunangira Farawo byatumye imurimbura, ikamurimburana n'ingabo zose. Nshuti bene data bakurikiye Ihumure TV, ndabingiga kubw'imbabazi z'Imana, uyu munsi niba ufite ikintu umutima uri kukurega, niba ufite ibyaha runaka umutima uri kukurega, reka kwinangira, ca bugufi, hindukirira Imana ngo nubwo ibyaha byawe byatukura tukutuku ngo arabihindura umweru bibe nka sheregi, hindura umweru bibe nk'ubwoya bw'intama. Nuhindukira Kristo nawe arakugarukira rwose, arakugarukira mu izina rya Yesu Kristo. Yesu rero amaze kuza abwinyesha abantu umwaka w'Uwiteka azageramo imbabazi, umwaka w'Uwiteka azageramo imbabazi. N'uyu munsi Kristo aracyari ku ntebe y'imbabazi, uciye bugufi yakubabarira. Ntabwo waba indaya ngo urenze uko Rahabu yari ameze, ntiwaba umwicanyi ngo urutse abantu Sawuli yishe, ariko Imana imugira icyizere imuhindura Pawulo. Ntabwo waba umunyangeso mbi ngo urenze icyaha Petero yakoze cyo kwihakana Yesu, ariko arangije aramubabarira. Nawe uyu munsi Imana yakubabarira, nawe uyu munsi Imana yakugirira neza. Ijambo ry'Imana yatubwira ngo umwuka w'Uwiteka ari kuri njye, yansigiye kugira ngo mbwirize abakene ubutumwa bwiza. Ni ubuhe butumwa bwiza Yesu yari azanye kugira ngo abwirize? Kwari ukuvana Imana mu bidafatika, kwari ukuvana Imana mu isi y'umwuka itagaragara, akabereka yuko Imana iri hagati muri bo,
ko yaravuze ngo nago ubwami bw'Imana buzavuga ngo buraje ngo buze igihe runaka aravuga ngo ubwami bw'Imana buri hagati muri mwe Filipo aramubaza ngo mbese watweretse data Yesu aramubwira ati Filipo Filipo nabanye nawe iminsi myinshi mbana nawe igihe kinini ariko ntunzi ntunzi umbonye ababonye data haleluya ubonye Yesu ababonye data Kristu niwe shusho y'Imana itagaragara tutabona Bibiliya tubwira ngo nk'uko Imana ari umwuka ngo niko n'abayisenga bakwiriye kuyisenga mu kuri no mu mwuka iyo bavuze kuyisenga mu kuri n'uko isenga uri muri Kristo Yesu kuko kuri niwe Kristo yaravuze ngo niwe nzira akaba ukuri ndetse niwe n'ubugingo buhoraho iyo bavuze ubugingo buhoraho mu Kinyarwanda cyiza bavuga ko ari ubuzima ubuzima nyine buzira umuze ubuzima buzabaho iteka ryose igihe cyose udafite Kristo nta buzima ufite igihe cyose udafite Kristo ubuzima bwawe wabuzashira Paul avuga ijambo rimwe aravuga ngo ibigaragara n'iby'igihe gito ariko ibitagaragara n'iby'iteka ryose shuti bene data mudukurikiye ndabinginga kubwo imbabazi z'Imana mwe kurarurwa n'ibigaragara ariyo mazu ariyo amafaranga ariyo amamodoka ariyo ibitunga umubiri ariyo inzara inzara nituma bihakana Kristo kubura amafaranga y'inzu n'ubutume bihakana Kristo kubura akazi n'ubutume bihakana Kristo kuko Kristo si icyo cyamuzanye icyazanye Kristo n'ukugira ngo aduhe ubugingo kandi bwinshi cyane no kugira ngo tuzabane iteka ryose wibuke misi y'Imana yari ifite yaravuze ngo tureme umuntu mu ishusho yacu agira ishusho nk'iyacu amere nk'imwe muri twe icyazanye Kristo no kugira ngo akuvanemo icyaha akuvanemo intekerezo mbi kamere iri muri wowe watewe na Adamu wa mbere akuvanemo icyaha cy'inkomoko akwambure akubature akuvane mu bubata washyizwemo n'amategeko ahari washyizwemo n'amategeko yo mu basilamu avuga ngo nusambana bagutera amabuye ahari washyizwemo amategeko yuko nuvuga Yesu ko ari umwana w'Imana bazaguca igihanga ahari uri mu mategeko yuko kwambara ijipo byakunaniye ariko ukabumva agakiza kawe katagira ahari uri mu bubata bw'uko ugenda ucira imanza abantu reka gucira abantu imanza kuko Bibiliya tubwira ngo nimukajye mucira imanza abandi kugira ngo namwe so mu ijuru atazabacira imanza gucira imanza bene data ni ukujya ku ntebe y'Imana ni ugukora icyaha nk'icyo Satani yakoze mu ijuru umunsi yavugaga yashaka kujya ku ntebe y'Imana agashaka gukora nk'ibintu Imana ikora nshuti bene data ndabinginga kubwo imbabazi z'Imana mu baturwe Bibiliya itubwiye ngo iki muri Yesaya bene data ndabinginga kubwo imbabazi z'Imana mu baturwe Bibiliya itubwiye ngo iki muri Yesaya 31:1 yatubwiye ngo yaje kumenyesha imbohe ko zibohowe aha iyo ukiri mu bubata bw'amategeko uba ukiboshywe nyamara uwamenye amaraso akagucungura akemera isoni ze nkeya akemera isoni ze nkeya yaje kukumenyesha yuko yagucunguye yaje kukumenyesha yuko yakubohoye bikongera katubwira ngo Bibiliya iratubwira ngo yaje no kubohora imbohe ziboshywe azibohore azivane mu bituro hari igihe umuntu ameze nk'aho ari mu gituro ahari wavutse iwanyu baragutambyemo igitambo ku badayimoni ahari wavutse iwanyu hari imihango runaka bakuvugiyeho ahari uri muri kondisiyo wumva ko Imana itakorera uri mu mwijima wicura burindi ariko Kristo yaje kubohora izo mbohe izo ziri mu gituro izo ngizo yaje kuzibohora mu izina rya Yesu mwakoze rero kunkurikira kuri ino jambo twaganiraga ijambo mbamenyesha umwaka uwiteka azagiramo imbabazi ngira ngo mbabwire yuko uyu mwaka turimo ari umwaka Imana ifite imbabazi nyinshi kandi n'uyu munsi yakubabarira murakoze kunkurikira ushaka kumbaza ikibazo ku byo nigishije cyangwa ushaka ko gusengerwa cyangwa se ushaka kugirwa inama runaka ku bijyanye n'agakiza cyangwa se ku byo navuze nimero zanjye ni 0782 51 85 52 mwakoze kubana nanjye shalom shalom